Habaye iki? Habaye? Ntabwo se wowe ibintu bibaye. Mama Himana murakubita mugura madamu Sipiriyani yamwishe ngo wambese nigendere. Mama Himana yishe. Mbega mbega, ahantu umuntu w'ahantu kabisa, ahantu ari kuhica nabi. Wampa nkamenya nyiraho, nkashaka uburyo ki. Mbega urutoki yishe! Ye musore, mba nkubaze bite? Sawa sawa. Amakuru? Amakuru yanjye ni meza. Okay. Hanyuma ntabwo wamenyera nyiri isambu? Nyiri isambu se? Nyiri isambu ndamuzi. Nawe uramuzi? Nta kuntu basi se waduhuza akamenya inoti zishyushye, ko numva nshaka hano hantu ndi kuhabona nkabona nahabyaza umusaruro? Ah, ese kumbe na wa mushoramari tuba twumva ugurira abantu hano muri karitsiye iwacu? Yes. Ah, ndamuzi nyiri isambu, ariko ntabwo urumva kugira ngo mukugezeho nta kantu nyine. Amafaranga angahe? Akarere kananguhera nyikubita icumi ryonyine, ngiye kunywa hariya urwagwa kwa nuze kwa masantara ruri amazi. Yego. Okay, ntaribi, wowe turabikurikirana neza, nta Cyangwa kibazo. se niba utanabizi, burangiye hano muri ino karitsiye abantu bose baranzi, imari zose, niba hari n'akaboro ushaka, ngiye tuboro twose mba nwibitseho, udukeneye gusa upfa kumbwira gusa. Nka nyiri isambu rwose ndamukugezaho, wowe ubanza umwite iryo cumi gusa urebe ukuntu ibintu bigenda neza. Mama Habima, nawe nkunyuzeho nagusuhuje, uraho? Mama Habima, twapfuye iki kwanga kunsuhuza? Mwese ubu simwifatiye, kandi noneho ubu ndagufasha atari bya bindi. Ubu se kandi ndari bugukize? Ejo bundi wakijijwe na muramukazi wawe, ukizwa n'umugabo wawe, noneho ubu ndenda gukosora, kuko no mu rugo kwanjye umugabo wanjye ntabwo ajya apfa kuvuga we, nta n'isoni, ndavuga agaceceka. Wowe uraza kumenyera mu rugo rwanjye, munerera urugo mwebwe muza kunsahura mwabicucumwe. Yewe ko kareshya kagoryi gasa! Iby'umugore n'umugabo ntabwo uba ubizi. Abagabo bacu bahurira ntabwo uhazi, wabyitambikagamo kubera iki? Ujyana nawe mu kabare. Ubu ngiye kuguhindukiza iyi sura yawe, Supiriyani azakureba kwange n'undi munsi kandi. Yego ko mana, ese mama Habima, ubu abagabo batume dushwana kandi twari inshuti, nkusaba amazi ukansaba amazi, nkagusaba umunyu ukansaba umunyu, ko ubizi ko baba bagiye guhurira mu kabari nanywa n'inzoga, nawe nzi ko utayinywa, biriya bintu kuko bitume dushwana? Nanjye nari nzi ko babyumvikanyeho. Papa Korodina arambwira ati: "Rero mama Korodina, tugende kuzana ihene, papa Habimana yanyemereye turaza." Mbona ushatse kunkubita, none n'ubu ngubu nari nigiriye hariya ruguru, uramfashe ngo ninkusobanurire. Mama Habima, twari inshuti ndabizi pe, ihangane, ihangane, abagabo bere kuduteranya, sibyo? Ni ukuri ntabwo ibi bintu bibaho pe, abantu b'inshuti koko. Ye baba we, birambabaje gusa kugera aho umfata mu izosi we bitewe n'abagabo. Tubaha ahantu bariyora ntabwo byoroshye. Yego. Nge kwanza mpa nimero zawe, hanyuma nyagushire kuri telefone. Ah, uburangiye nawe nkunda ibintu byo kubikuza barakata. Noneho reka tuzamukane hano haruguru. Yego. Ntabwo mba nagendanye amafaranga. Ngende mbikuze, nimara kubikuza tenayo ako kanoti kawe nkagukubite. Hanyuma urabona ntabwo simba nayagendanye, kuko akenshi niyo nishyuye ni nkunda kwishyura kuri telefone. Ah, nta kibazo rwose, tuhagenda, nanjye iyi mari nzayigukurikiranira pe, nzayiha umurongo, nta muntu uzayigutanga. Nta kibazo. Ntaribi kabisa. Twagenda. Twahagera nta Hano hari hano gutya hariyo nzira. Hano hari akayira. Okay. Ngo nkubabarire, njye nkubabarira ito zibapanyare uko gakanura akagoryi gusa. Ubu ndaje ndakuniga nkumaremo umwuka atari bya bindi, wongere usepfura aho ngaho karabwejura rega kari kumoka. Ngo nkababarire, njye nkubabarira, sinzongera no kugusaba umunyu n'umunsi n'uyu wa rimwe. Gicucu gusa. Ujye umenya ubwenge, ntukivange mu by'abagabo. Abagabo bacu iyo bahurira naguhazi. Ayo maso nzayakuramo. Uri kunyumva? Uneze amatwi. Menya ubwenge. Sipiriyani arakoshya ngo uri umugore, maze nanjye umugabo kwanjye araceceka agatuza we. Iyo ndamutse mvuze icare hariya, ni hariya nyine aricara. Yaba ajya hehe? Yaba ajya noneho arajya kubwejura, uri kumoka isi yose wayimajije induru ngo ninkubabarire n'amafuti yawe. Gicucu gusa kitazi ubwenge. Wowe ndakuduhagare mu mayembo natakuzi na Umva uko kabaye. Ba hano mubwira ibyo mubwira, dore ko mwabaye nabi. Bandebe. Iri byo umbwira. Byaje komera. Genda ubwira Sipiriyani numvishe ngana narwaye. Genda ubwira ko umugore wiwe Mama Habimana mumere nabi. Naramujwe bagura ho ruguru waba Tirifine. Nyadahatabara kandi. Nakazi kanyu aramukuramo umwuka murahamba. Ni wa mugore w'igishegabo senzi. Nuwo ngona nuwo nguwo cya kigore cya Mama Habimana gukizi. Diratabara. None cya kigore kinini iri cy'urutukutukutuku cyane. Nicyo ihuta genda ubwira Sipiriyani agira abantu vuba dore. Sipiriyani yanditse karwaye ubu ngubu ndabona. Gerayo vuba Reka yihuta. ngengereyo, reka ngereyo. Ubu se bari hehera. Mama Imana yishe umuntu. Yishe umuntu Mama Imana. Rero rwose pe wowe turi bukorane kabisa. Nari narabuze umuntu wajya umfasha muri ibi bintu, ariko niba ubisobanukiwe neza kabisa ukabikurikirana, wowe turaza gukora. Njyewe buriya ndabisobanukiwe rwose. Aha ngaha muri karitsiye ubu ni njyewe izina ryanjye banziho, banzi ko ndi umuntu w'umunyamahoro, ariko ibintu ngiye byanjye byose bigenda ku murongo. Ushaka akaboro nazahubwo uyinumye nayiza. Reka reka Njyewe urumva byaba ari sawa. Yishe umuntu, yishe. Habaye iki? Habaye. Ntabwo se wowe ibintu bibaye. Mama Himana murakubita mugore Madame Sipiriyani yamwishe aho wambese nigendere. Mama Himana yishe. Iyo nduru niyikira, ariko ubwo ni ibihaze pe, kuko iyi mpeshyi ukuntu imeze ntabwo iri bubasige amahoro iyi mpeshyi.